Abanye mu gitaramo batazi gutarama babyita gusenga. Mureke mbabwire, mubyeyi Ndahiro, wiriho neza, wakoze kuza neza. Wowe waje gukora uruhanga rw'ireberezi. Genda kubwiriza kamiwe mushiki wacu, bigatuma akora neza, akagira igikundiro, ndetse akavaho kugeza n'ubwo abengutswe n'uriya musore utagira uko asa. Reka nkubwire, izamureze, izamukamiwe, akarinda ubwo umukobwa mwiza usekuriye zirimo rutijanwa zenda inkindi rwa nkubito ya rumaramwaga, impangazamihigo yo mu nyambo, mu rugamba rw'ingabo nziza ntihunge mu ntambara z'intore zikeke ngo ikaba ingabo y'ikirere kinaniza abana bahangiza gakondo n'impakanizi nyirazo ntizikubangira, itwara amakoze yo mu ruganda zatera umwe nyirazo kugiye abana mu rugerero, ikayitwaza ari nta muyigira. Ibwo nibwo yatwitse urugo ibugarura kabagema ngo rusohoke imbere, asanga ibambiye mu marembo amacumu muhuriramo mutunguka impande zo mugiye kuyisingiza ndayibanza, ngiye kuyisingiza ndayibanza, asanze ituzura n'amasizi n'izina ry'umukuru yabyirukanye. Nibwo nyisi inkuru wakazamihigo iramutera imbuga zimutaye umugongo imbere, zibuza gukandagira abanyamugozi baramuhanagura mu gisagara cy'ingabo nziza. Umva rugemacumu rwa Nyabihu, ndingango rwo gukeza ingondo mu ngoro, umwambarima bamusanganije ingoma, bazanye ingwa y'imabiro guhanagura amaraba, ziberwa n'impundu impezamihigo zirambara ni umutwe w'impanzi, irambara ukayikunda. Ndagiye inkwaye imbirima itazi kubangira ikaba yarwogesha kubo. Umva rwamyirimba n'inkindi ingabira imbirima ku nkiko rusanga zirabanirwa mikoro rusengumiye benshi, arayitereka se wari utarindwa mu giterane cy'intwari. Mugabo uragize inkiko iminega mu rubambiro rwa murima, agura ikingo zo mu rubaya, ateretse za hesi rubengera, iranga urugo na kibiberi, ibyiruka nka Kigeri, Imana iribagiza amasoko. Zirimo rugema hirya rwa Nyirigira, intamati yo mu ngango rw'intwari zose ziyigigoga, zikayigomba mu ishyiraniro, ikazibera ivumbi induru, ikarema inteko zarwaniye, ikabimbura ingabo z'ibwami, ikanyamibuga yabyirukanye urwanyagiye ntirugendo, ikarwigimba n'ingabo y'isuri, ikarusigira imyamba y'inkuba, ikarukura irukura amarembo, ikarukubita iturutse hejuru, ikarusandaza iva mu nziza, ikaba inkongi y'umuganzanye ariko kamuherana mu kaganda node ntamagara mu kaganda nk'uko zumuvugira hejuru, iramushigesha iyo mu gicungu isaha yicuganye impunzi iwe n'izamuje zimwe zo rwiza ku iryo batumije i Buganza. Umwimura ntatinda zitambuka ayo mashyahani, zirasubye itugu zigatera rugaba imbabazi ni izina ry'ikirangiye bashengera ku gitabo induga muri Abanyanza barazizi, yitwa Rugema Ndubu. Nta mashyi mu mazi, zarakabije no kuba nziza, zararumbuye ku masoko, zisa n'ubwo Kigali kigiye nyirazo yazije avuye muheto utemba hindi, arimba y'intwara y'umurongo, aratiye abahondo umurego, akabona ingoma ivugiye ahandi. Ubwo umushibunya mu mwenzi ngoma nta moso, umwami yabyumvise ari Buganza, abunzi y'umuganza cyararuru akana n'inkundi Gasabo, atunga uruhanga mu bishega, abashibunyoni baganya bake banyagirwa n'inyambo z'uruguru n'inyagitabo z'urubamba. Arangije arivumbura ijya rutanyubunyubwo rwa nyamwigerezaho ngo ndingangure ndangangure rwo imbere ndamunaga, nayisubije imbaraga mbangika Nyamirambo mu mbuga ya Kibumba, naje kubikira merekera akazi ko nta mashyi mu mugabira. Mwasabye kuvuga amazina y'inka zo hambere. Biraziragira mu nziza na rubanda ku birango z'ubwiza, barore kabera rwigema nk'impeta bataziragira abarizo mu kwisingiza mboneza mpiga, inkuba zihinda abanyabihogo rwa mirenge yo muzaca yanogera Imana n'impeta, impundu zivuga muri umutwe, zivuga umutwajanja biro, zivuga ndoga yose, zigabiza amaranga yose makabara zizumbe ziba mu nzira. Umwami w'ivisi ibindi yarutumireka inyambo zitahe agatsinda, zarakabije no kuba nziza, zararundiye ku masonga, zisa n'ubwo Kigali kigeri nyazo yazijemo apfuye umuheto utemba he, arimo y'intwaro umurongo atarakiye abahundo umurego, akabona ngo bivugiye ahantu nta mashyi mu ngo. Zirimo rwiyamirira mugabo wijyamo aho batinya inkuba zishinga imyato y'ingoma ya Rutebeza mbuga rwa Nkubuka, impangazabihigo y'imbonera itabangira n'iminiga y'indeka, igahora ishinga ibigwi by'indamutso, induru ntiyumva ngo ituze, indishyi igataha mu rwego urwamu rugasanganira imbere, impundu zigakwira mu gihugu, bavuga ko haje uwamukuye. Nta mashyi mu mba ndacokeje. Babyeyi beza, mureke reka nguhiye inkuyo data, reka nguhiye inkuyo mubyeyi mwiza, mico myiza mu gitaramo bakundira guhiganwa, maze ni ukuri kw'Imana mubyeyi, jyewe icyo umubyeyi yampaye nakira icyo rwose, ntabwo ntoranye ngenera mubyeyi, ngenera rwose. Urakoze nyakugira inka n'abana nyaguheka, urakoze cyane. Maze rero aka kayoga ndabizi, reka nkajyana aha ngaha data wacu, mbanze mu sezereho, mbanze mubwire uko utaramye neza barakugororera. Buriya ni inka barenda kuyimpa data wabyaye, ngo arogeze inkota, inkoni ari inkuba nayo ikabira umugwabi n'umugwa agasetembana inkubiri, inyamibwa z'inka zirashoka zigize ngo zirakuka za inkokoro ziramushoza, ntihagaruhure n'inkaka ya mwene tudasuma. Ndi umwisi, ntabwo mvangavanga, nta nubwo ndi natobanye, nta nubwo nakuze ngoragora nk'ibigarama. Nakuze ndagira inka kuva mfite imyaka 4. Ntabwo mvuga amafuti imbere y'abantu, nta nubwo nkomboka nka rubanda rwinganiza. Abatanzi barambariza, nitwa Rubonyesha ntambara. Nshotse nzahita nkorera ku nkoni, ibyo ngibyo gusa nigendere. Nkorera ku nkoni nigendere, hasigaye ingaruke dutarame. Murakoze, Imana iguhe umugisha. Ariko data wambyaye, wa mwana ujya untwaza ko wangize umutoni ngo bajye banyubaha, uzi kumumera, reka ndebe uko zica umucaca, hanyuma nze dutarame. Murakoze.